Life in darkness, ubuzima mu mwijima. Iyi si dutuyemo hari igihe ubuzima butubihira tugatangira kwicuza icyo twabereyeho, rimwe na rimwe ugasanga turi gushakisha iherezo ryabyo. Ese wibwira ko abenshi iherezo tuba dushaka ari irihe? Nta rindi ritari ukwiyahura kugira ngo turebe ko twayivaho byibura. Gusa hari igihe ubikunda byo ntibigukunde. Ndavuga gushaka kwiyahura ariko ntibyemere. Njyewe uri kukuganiriza nitwa Teta. Mbayeho mu buzima bubi bwuzuye umwijima, hamwe udashobora kubona akamuri na gake byibura kangana n'igishirira. Ese wowe ukurikiye inkuru wigeze uhura n'ibibazo birenze ubwenge bwawe maze ugatangira gutekereza kwiyahura? Nyemerera ukomeze unkurikire kuko ushobora gukuramo isomo rikomeye. Wowe ubihisemo nkuhaye ikaze. Nta kintu cyiza kibaho muri iyi si.